Abanyarwanda baba mu mahanga muritegura kwakira umukuru w'igihugu cyacu Nyakubahwa Paul Kagame mu murwa mukuru w'ibihugu by'Uburayi bwunze ubumwe i Buruseli. Bamwe muri mwe ngo murategura impundu, abandi ngo murategura induru. Niyemeje gushyira Abanyarwanda baba mu mahanga ku mwanya w'ibanze mu migambi yanjye yo kwiyamamariza kuyobora u Rwanda, imibereho yabo, uburenganzira bwabo n'imibanire yabo n'igihugu cyacu. Niyo mpamvu mfashe iri jambo ryihutirwa ngo mbasabe ikintu kimwe gusa. Yaba imyigaragambyo cyangwa ibirori mutegurira umukuru w'igihugu cyacu, bizababere umwanya w'imena wo kwerekana ko muri Abanyarwanda, ko mwateye intambwe mu mibanire n'imitekerereze. Muzaterwe isoni no kwifatanya n'abo mudahuje ibibazo ngo ni uko mwamagana umuntu umwe. Munyangire ni kimwe mu myitwarire iranga abantu b'injiji. Ni ukuvuga ko niba hari akangononwa abaturage b'ibihugu bimwe duturanye, navuga nk'u Burundi cyangwa Kongo, ni urugero, uretse ko binakunze kubaho, muzibuke ko ubusugire bw'igihugu cyacu n'icyubahiro cy'ibendera ryacyo biri imbere kuri twebwe Abanyarwanda mu byishimo cyangwa mu bibazo byacu. Bityo kwigaragambiriza mu ruvange n'abo mudahuje igihugu ntaho umuntu yabitandukaniriza no kugambana, nubwo ntawabuza Umunyarwanda kwisunga ubundi bwenegihugu kugira ngo yisanzure. Muterwe isoni kandi no kwifatanya n'Abanyarwanda bakoze amarorerwa mu Rwanda, bakaba babeshejwe mu mahanga no guhunga inkiko. Imyigaragambyo nk'iyo Abanyarwanda baba mu mahanga bakunze gukora yagombye kubera inzego z'umutekano w'ibihugu mutuyemo umwanya wo gufata bamwe mu bakekwaho jenoside bagahatwa ibibazo. Nibamara kuva mu nzira niho gukora politiki no kwigaragambya bizagira ireme nyaryo. Mwirebe rero, mwirobanuremo ibirura, mugenzure neza ibyo muharanira n'ibyo mwamagana, kuko abenshi mu bakomeje guhakana jenoside bimaze kuba ihame ko ari abayigizemo uruhare kandi ko ari bo baza imbere mu myigaragambyo. Nubwo mwaba mudashyigikiye ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame uzabagenderera, hari benshi dufite imyumvire itandukanye, kumwambura ubutwari bwo kuba ubuyobozi bwe bw'ingabo n'ubw'igihugu bwarahagaritse jenoside yakorerwaga Abatutsi kandi bugatangiza gahunda y'ubumwe twese duharanira, ni ugutatira amateka y'u Rwanda nyakuri. Muterwe ishyaka no gushyira imbere ibibazo biraje ishinga Abanyarwanda bose, ibyo mukeka mufitiye uburenganzira mukaba mutabihabwa, aho niho muzavuga rumwe nanjye, aho niho nzababera umukandida, ngatega amatwi ibyo muzatangaza byose, nkabafasha kubiharanira mu matora twimirije imbere. Gutukana mutari abahoryo, gushinjana mutari mu rukiko, gutinyana muri abantu kimwe, muzabyirengagize, murebe ngo turatangirana indi nzira nshya yo gukora politiki mu Rwanda. Mbifurije guhirwa mwese na gahunda murimo no gukunda igihugu byuzuye aho muri hose. Murakarama.